Play Now Youth Group presents Agatano. Amaso y'Imana ngiye kuvuga ubutumwa bwiza, ngiye kuvuga ibintu byanjye, ngiye kuvuga ubundi bwenge bw'isi, ahubwo ngiye kuvuga ibyo Imana yashyize ku mutima. Haleluya. Ngiye bahagaze imbere yanyu, nitwa Mbabazi nk'uko babivuze, nanjye ndi umunyeshuri, nanjye nanyuze ku ntebe imwe mwicayeho, ariko nagiriwe ubuntu bwo kumenya Kristo, narakijijwe ndi umukristo. Ibindi Imana duhana umugisha, mureke dusenge. Data mu izina rya Yesu Kristo, tugushime kuri Imana nzima, tugushime kuri Imana yera, tugushime kuri Imana ikiranuka. Ni wowe uduha imbaraga zo kuvuga ijambo ryawe, si ijambo ryacu, si kubw'imbaraga zacu, si kubw'imirimo yacu, ariko tugushimiye ko Mwami wemeye ko duhagarara imbere y'iteraniro, Mwami, imbere y'imbaga y'abantu bangana gutya, tuje kuguhamya, tuje kuvuga imirimo n'ibitangaza wakoze mu buzima bwacu. Mwami, twarakubonye uvuga, twarakubonye ukora, wakoze imirimo n'ibitangaza undi buri wese atari gukora. Ntacyo twari gushoboye, ntacyo twari cyo, ahubwo Mwami urengera avuga ngo waranzahuye, waranzamuye Mana, ubishimirwe. Ntabwo kubw'imbaraga zanjye sinari guhagarara hano hantu, ariko kubw'icyo washyize ku mutima wanjye, kubera ko wamenye. Ndabigushimiye Mwana, ndagusaba kugira ngo wemerere umutima wanjye ibindimo byose, nk'uko Dawidi yanditse, mu bindimo byose uhimbaze izina rye ryera. Turagusaba kugira ngo ibitimo byose ugiye kubyexpressinga Mwana, tubitange nk'uko ubishaka, tubivuge nk'uko ubishaka Mwana. Icyo twaje kuvuga ni wowe wenyine, turagusaba kugira ngo ugiye kuvuga nk'uko ubishaka, tukuvuge Mwana, tukwamamaze, tuvuge ko ari wowe Mwami w'isi, ni wowe Mwami w'isi n'ijuru, ni wowe wakijije isi, ni wowe ukura mu bubata, ni wowe ukura mu mbohe Mwami Yesu Kristo, tukagenda twemye. Turagusaba kugira ngo wigaragaze Mwami, ijambo ryawe ryumvikane, ijambo ryawe ngo rinkota ityaye, ibasha kwinjira mu mutima w'umuntu, ikabasha gutandukanya amagufa n'umusogoro. Papa, turagusaba kugira ngo ijambo ryawe ribashe kwinjira mu mitima y'abana bawe bari hano, ribashe kumvikana Mwami, ijambo ryawe rihanire umuntu wese gukiranuka. Umwuka wawe wera Data agende, ijambo ryawe Mwami wowe rikora ku mutima, abashe kwihana, abashe gukizwa. Ikigushimisha, ikunezeza Mwami, ni ukubona intama zazimiye zigaruka mu rugo, kuko nicyo cyakuzanye Mwami, no gushaka intama zazimiye kugira ngo zize mu rugo rwawe. Papa, tuje kukuvugira, tuje guhamya ubwiza bwawe, kuko wadusize nk'intumwa mu cyimbo cyawe. Komeza kubana natwe, mu izina ryawe dusenze twizeye, amen. Haleluya. Nk'uko babivuze, twaje mu ivugabutumwa, twaje kuvuga inkuru nziza cyangwa se ubutumwa bwiza. Iyo bavuze ngo ubutumwa bwiza cyangwa inkuru nziza, ni uko haba hari ikindi kintu cyangwa se inkuru mbi, si byo se? Turabyemeranya? Iyo hari inkuru nziza, haba harabanje kuba inkuru mbi, cyangwa se hashobora kuba inkuru nziza ariko hagaheruka inkuru mbi. Rero impamvu twaje kuvuga inkuru nziza Yesu Kristo ni uko habanje kuba inkuru mbi, si byo? Hari ijambo Dawidi yanditse muri Zaburi ya 58, aravuga ngo navukiye mu byaha ni mama yambyariye. Bishatse kuvuga ko umuntu wese iyo avutse mu nda ya nyina aba ari umunyabyaha. Nk'uko tuzi ko Adamu yakoze icyaha, twese mbese abantu bose bamukomotseho tuvuka dufite icyo cyaha cy'inkomoko, bidasabye ko ngiye ntukana, bidasabye ko nsambana, bidasabye ko niba. Icyo cyonyine kigatuma mvuka ndi umunyabyaha, atari uko hari icyo nakoze. Haleluya. Rero iyo nkuru mbi cyangwa se uko kuvuka twitwa abanyabyaha, iyo niyo nkuru mbi, si byo? Kuko iyo umuntu ari umunyabyaha, tuzi ko abaciriweho iteka, ikintu kiba kimutegereje ari ukurimbuka, si byo se? Ariko kubw'urukundo rw'Imana, bwo kudukunda tutari dukwiye, bwo kudukunda tutari tubereye mu maso y'Imana, yaratubonye abona ko atatureka. Hari indirimbo badive bajya baririmba, baravuga ngo iyo Imana itwihorera ntacyo byari kwitwara cyangwa se ngo bihungabanye.
ariko turashima Imana kubw'urukundo rwayo. Nta kindi kintu cyatumye ibikora n'urukundo rwayo. Turashima Imana ko yaje kutwitangira kugira ngo adukure mu bubata bwa Satani, adukure muri ubwo buhe twari turimo. Ubu ngubu tukaba duhagaze tuvuga izina ry'Imana, tukaba duhagaze tuvuga kwera kwayo, kubera ko yaratubohoye. Twari tuboshywe, nta kindi kintu cyari kudukura muri biriya byaha, ahubwo ni imbaraga z'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo twakijwe n'ubuntu bwo kwizera, ntibyavuye mu mbaraga zacu kugira ngo hatagira uwirata. Nta muntu n'umwe ujya uvuga ngo nakijijwe kunywa inzoga, nakijijwe ubusa. Ibyo ngibyo wenda wabireka kubera ko sosiyete ubamo cyangwa se abaterapisite wenda bakugiriye inama ukabireka, ariko cya cyaha cy'inkomoko ya kamere iri muri twebwe iradufosinga gukomeza gukora bya bintu. Ariko ikintu cyose cyatuma ari inyota yo gukora iby'isi ni Yesu wenyine. Haleluya. Kandi nje mu ijambo navuze ko inkuru mbi ariko twari dushiriye ku iteka twese, ariko inkuru nziza nuko Yesu Kristo yadukijije. Amen. Rero tugiye kubyiga mu ijambo ry'Imana. Nanjye ngiye gusomaho Nkunda yasomye, turahigaho ibintu bike cyane, ntabwo ari byinshi, ariko tuhasome kuko niyo time dufite muri uku kwezi kuko ubuzima bwera imbuto. Haleluya. Ariko njyewe nyine nakomeje gusoma nyine, noneho numva Imana nyine iri kuyimishurira mu bundi buryo. Noneho njyewe mbiha indi topic. Ntabwo napinze iyo twashyizeho, ahubwo ni uko nyine Imana nyine yampishuriye ko tugomba kwiga ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ko nta kintu twakora tudafite Kristo. Haleluya. Kadusome muri Yohana 15 nk'uko bari bamaze kuhasoma. Turahera ku murongo wa mbere ngendageza ku wa 5. Aravuga ngo ni umuzabibu w'ukuri kandi Data ni nyirawo. Ni nyirawo uwuhingira. Ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. None mumaze kwezwa n'ijambo ndababwiye, mugume muri njye nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri njye. Ni njye muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri njye nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi. Ariko ntacyo mubasha gukora mutamfite. Ndakunda kuri iri jambo ngo kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Haleluya. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Kuno bivuze tugiye kuganira amagambo akanya gatoya by'Imana yemeye ko turi buganira, n'ibyo tuganira muri abanyeshuri. Mbwa mbere ngiye guhagarara imbere y'abantu bangana gutya nyine muri benshi, ariko Imana iranshoboza tuganire namwe, kandi ndashidikanya ko hari icyo muri busigarane. Ntabwo twakwiye kuza gusa, ahubwo kuko dufite ishyaka ryo kugira ngo urubyiruko rugenzi rwacu rumenye inkuru nziza, inkuru yatashye isi, umwaka w'imbabazi z'Uwiteka ko watashye, tutakiri mu buhe, tutagendana ubwoba ukundi, ahubwo twarabohowe n'amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Iyo mbona urubyiruko rungana gutya turi gusenga tuvuga Imana, umutima wanjye urishima, kuko hano hanze hari ibintu biteye ubwoba cyane, ariko biranshimisha kubona abantu bangana gutya tuza kumva Imana, tuza kuvugira Imana. Rero hano ijambo ry'Imana ryavuze ngo ndi umuzabibu w'ukuri. Hano hari amagambo atatu tugiye kuganiraho. Hano twabonye umuzabibu, hari ishami, hari n'uwuhingira. Ni ukuvuga ngo hari nyir'umurima, hari umuzabibu, hari n'amashami, sibyo? Hano Yesu Kristo yari kwigereranya nk'umuzabibu. Yaravuze ngo ndi umuzabibu w'ukuri. Impamvu yongeyeho ukuri ni uko
hari indi mizabibu itari iy'ukuri, sibyo? Yaravuze ngo ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo uwuhingira. Data yavugaga n'Imana, umuzabibu yavugaga ni Kristo. Kristo yari kwigereranya, yagiye yigereranya muri Bible, tugenda tubona ukuntu Yesu yagiye yigereranya mu buryo butandukanye, yigereranyije n'umucyo, yigereranyije ibintu byinshi bitandukanye, ariko hano yagarutse avuga ngo yigereranyije n'igiti, igiti tuzi nubwo wenda umuzabibu njye sinkuzi, sinzi niba mu Rwanda, ariko dusapoze ko ari ikindi giti wenda gisanzwe ariko cyera imbuto, sibyo? Yigereranyije n'icyo giti kuko tuzi ko igiti umumaro wacyo nyine baragihingira, bakabagara, bakacyuhira, kikera imbuto, imbuto zikaribwa, sibyo? Rero yarigereranyije n'umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo uhingira. Impamvu yavuze ngo ni data uwuhingira, icyo yarashatse kwerekana, yarashatse kwerekana ko data niwe ufite ububasha bwose, nk'uko agenda avuga ko Imana niyo yamutumye, ibyo avuga biva kuri data, ntabwo yakora ibintu bitavuye ku Mana. Mbese yarashatse kwerekana ko hejuru ye hari uwundi muntu kandi ufite imbaraga kurutaho, kuko hano yaje ku isi nk'umwana w'umuntu, yaje asa natwe, yisanisha natwe, yambara ubusa kandi yari afite byose. Ariko impamvu yarashatse kuvuga gutyo nuko yarashatse kwerekana ko hari undi muntu utuma avuga ibyo avuga, hari undi muntu umukoresha ibyo akora. Mbese yaravuze ngo kugira ngo ngembe umuzabibu cyangwa se kugira ngo mbe igiti, nuko hari undi muntu wanteye, hari undi muntu umpingira, hari undi muntu umbagarira. Yigereranyije n'umuzabibu, hanje aravuga ngo ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto arikuraho, ariko iryera imbuto aryanganyaho amahage ngo rirusheho kwera imbuto. Hano hari amashami abiri, hari ishami ryera imbuto n'ishami ritera imbuto. Ishami ritera imbuto tuzi ko umuhinzi aratera, hari ibirumba, hari n'ibyera, siko tubizi se? Cyangwa mwe ntabwo muhinga, ntimuzi ibyo ari byo? Nanjye simpinga, ariko nyine ayo makuru mba nyazi ko hari ibirumba, hari n'ibyera. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto, data niwe urikuraho, ntabwo ari Kristo urikuraho, ahubwo ni Imana irikuraho. Nshatse kuvuga ko amashami, tuzi ko abakristo turi mu byiciro bibiri. Twese twitwa ngo turi abakristo. Sinzi ko hari umuntu hano, wenda dusapoze hano mu kigo cyanyu, sinzi ko hari umuntu wabaza ngo uri umupagani, akwemere ngo uri umupagani. Hari wose, twese tuvuga ko turi abakristo, ariko nk'uko twamaze kubibona ko umukristo ikimugaragaza si amasengesho menshi, ikimugaragaza si ukuririmba neza, ikimugaragaza si ukwambara ibintu bigera ku birenge, ikimugaragaza si ukwitwara neza muba. Ikintu kigaragaza umukristo ni ukwera imbuto wera, ikintu kigaragaza ko igiti ari cyiza, ikintu kigaragaza ko imbuto ziryoshye. Imbuto nyine ari nziza nuko ziba ziryoshye, nuko nyine ndurya nkumva biraryoshye, nkavuga ati igiti kirera. Ariko ikigaragaza ko umuntu ari umukristo, umuntu yakijijwe, ni imbuto yera, ni imbuto yera bagenzi be, n'ukuntu abanye na bagenzi be mu buzima busanzwe. Sinzi ko nakubwira ngo njye ndi umukristo, ariko wasanga hano hanze ugasanga ibintu nkora mbese birakontradikitinga cyangwa se birahakana ibyo nkora, sibyo? Njye nshobora kuba ngo ndi umukristo, ariko hano hanze wasohoka ugasanga wenda tuvuge urugero rusanzwe rw'abanyeshuri, ugasanga afunze inguni n'umuntu hariya hanze. Ubwo kristo bwanjye tuvugishije ukuri waba ukemanga se, sibyo? Haleluya. Bavuga ati uyu muntu ibyo ari byo byose ashobora kuba ambeshya cyangwa se ibintu akora ntabwo ari byo, ariko ikigaragaza ko umuntu ari umukristo n'imbuto yera, nk'uko tugiye kubibona uburyo umuntu ashobora kwera imbuto. Ariko hano ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo hari ishami ryera imbuto, hari n'ishami ritera imbuto. Wenda habaye nk'urugero rusanzwe cyangwa se tuzi muri Bibiliya, tuzi ko umuntu umwe aza Yesu Kristo uko zari 12. Hari intumwa imwe ariyo Yuda Iskariyoti. Tuzi ko yagendanye na Yesu igihe kirekire cyane, ariko yari nk'ishami rishamikiye kuri Kristo, ariko iryo shami ntabwo ryeraga imbuto.
nk'uko yagendanye na Kristo, ibintu byose Kristo yababwiraga bari bari kumwe, ariko kubera ko iryo shami, kubera ko nyine Yuda yari afite umutima winangiye, kuko Yuda yari umunyabyaha, ntabwo yemeye kumvira icyo Imana ivuga, ahubwo yagendanye na Kristo, ariko mu maherezo aza kumugambanira, Kristo baramwica. Ubwo ni urugero rworoshye rugaragaza umuntu ushamikiye kuri Kristo ariko utera imbuto. Rero tuvuge mu buzima busanzwe, nari mbabwiye hano mu kigo tuvuga ko twese turi abakristo, ariko umukristo wa nyawe agaragarira mu byo akora, agaragarira mu byo avuga, agaragara uko agenda. Biragoye cyane kubona umukristo w'ukuri, kuko muri iyi minsi hari byinshi bidushoboka, nk'uko umuvandimwe yabivuze, hari social media, hari byinshi, ariko kugira ngo ibyo byose ubyime amaso ukurikira inzira ya Kristo, nuko hari icyo waramenye muri wowe, hari uwo waremeye gukurikira, hari ibyo warasize kugira ngo ukurikire ibindi, nk'uko Pawulo yabyanditse ngo hari ibyo nsiga ngakurikira ibiri imbere. Haleluya. Yavuze ngo ishami ritera imbuto ryose ryo muri njye. Hari ukuntu twibwira ngo twese turakijijwe, ariko hari ahantu tugera tukaba stuck, cyangwa se nawe ukavuga si koko Mana, koko akaya ndamutse mfuye ubu najya mu ijuru, ugatangira kudautinga, sibyo? Ariko umukristo wa nyawe abazi iherezo ryiwe. Haleluya. Abazi uko abanye n'Imana, nk'uko ngewe nshobora kuba the best friend wa Nkunda, ikintu cyose akeneye cyangwa se uburyo tuganira, nakumva situation yahindutse nkamenya ko hari ikibazo yagize. Niko n'umuntu uri muri Kristo Yesu, iyo hari connection yacitse cyangwa se hari ikintu kitagenda neza, arabimenya. Haleluya. Kadusimbuke tugere ku murongo wa 4, avuga ngo mugume muri njye nanjye ngume muri mwe, nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu. Bishatse kuvuga ngo ikintu gituma ishami ryera imbuto nuko riguma ku giti cyaryo. Impamvu ishami ryitwa ishami nuko riba riri ku giti. Impamvu ngiye nitwa Mbabazi nuko impamvu nitwa umwana wa Mama Mbabazi, wenda ntabwo mumuzi, nuko nyine mama wanjye ariwe wambyaye. Impamvu ishami ryitwa n'ishami tuzi nuko riba riri ku giti, sibyo? Impamvu Kristo yavuze ngo nimugume muri njye n'amagambo yanjye agume muri mwe, nkuko yavuze ngo ishami ntabwo ribasha kwera imbuto ritari ku giti. Iyo rivuyeho nta kindi kiba gisigaye, riruma rigatwikwa. Haleluya. Bavuga ngo ni njye muzabibu namwe muri amashami, uguma muri njye nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari nta kintu ubasha gukora mutamfite. Hano dusubiye hejuru gato, yavuze ngo ishami ryose ritera imbuto Data Imana yo mu ijuru irikuraho. Ni ukuvuga ngo ikintu kidushoboza kwera imbuto ntabwo ari uko abantu dukunda kwihutira kuba abana beza, nkumva ashaka kuba umwana mwiza kuri mugenzi wanjye, mbese ngakoresha imbaraga zanjye zose kugira ngo umuntu ntambone nabi. Ndakeka ko muri iyi si nta muntu umwe ukunda kugaragara nabi, twese twumva twabwirwa neza, twavugwa neza, ariko ikintu kidushoboza ntabwo ari uko twashyiramo imbaraga zacu zose, nk'uko nabibabwiye ko mu gukizwa kwacu ntabwo njya mu rusengero cyane ngo nsenge cyane ngo ndirimbe cyane. Gukizwa kwacu ni imbaraga z'Imana, nuko Imana yabigizemo uruhare. Nta ruhare ngiye nabigizemo, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo twari abanzi b'Imana, twaraho kugirwa umujinya nk'abandi bose, ariko kubw'urukundo rw'Imana yaje kudupfira. Haleluya. Ikintu rero cyadushoboza kwera imbuto, ikintu cya mbere nuko twaguma ku giti, nuko twaguma ku muzabibu. Uwo muzabibu ni Kristo. Kristo Yesu niwe wenyine wadufasha kwera imbuto. Kristo wenyine wadushoboza kugera aho twe tutabasha kugera. Haleluya. Ikintu cyonyine cyatuma nera imbuto nuko naguma kuri Kristo. Biragoye kubwira, wenda ntanga urugero kuri David, biragoye kubwira David ngo David guma hariya hanze kandi ari hano mu nzu, sibyo? Kugira ngo mbwire David ngo nagume hanze nuko aba hari, biragoye kubwira umuntu ngo guma ahantu atari, sibyo se? Ariko Kristo yaravuze ngo mugume muri njye. Impamvu yababwiye ngo mugume muri njye nuko bari bagezemo. Rero kugira ngo tugere muri Kristo Yesu
nuko tubasha kumuha ubuzima bwacu bwose, nuko twemera tugakizwa, nuko twemera ko ntacyo dushoboye. Pawulo yaranditse aravuga ngo nishimiye intege nke zanjye kugira ngo Kristo ari uza akanyuzuza. Twese turi abanyantege nke, ntacyo dushoboye. Ikica abakristo bo muri iyi minsi cyangwa se igituma tutagera aho Imana ishaka ko tugera, nuko tuba twumva ko dufite imbaraga, tuba twumva dushoboye, ntabwo tuba dushaka ko umuntu atubona turi weak, tuba twumva dushaka kuba turi strong buri gihe, twumva turashaka guhora tugaragara neza mu maso y'abantu. Ariko iki ntabwo kimatarenga kuri Kristo. Igifite agaciro nuko twemera ko turi abanyantege nke. Nta kintu na kimwe cyatuma ngera kuri Kristo atari uko numvishe ko ndi umunyantege nke. Kristo yaziye abanyabyaha, yaziye njyewe, yaziye wowe. Navuze ko kubera ko twakoze ibyaha ntitwashikira ubwiza bw'Imana. Ushobora kwibaza ngo nibihe byaha nakoze. Ibyo bintu nanjye wenda mbaye ga testimony gatoya. Hari ukuntu nyine ku ishuri aho niga, hari ukuntu nyine bakundaga kwigisha, bakigisha bakavuga ati umuntu yarakijijwe, umuntu nyine umunyabyaha. Nkumva ngenda umukristo pe, ugasunda ngiye nta byaha nkora, sinsambana, siniba, utwankora wenda ntukubeshya, no gutukana, kandi natwo ndamara nkatwihana. Ariko bagera kuri stage bavuga nyine uburyo wenda nk'abantu bagatanga ubuhamya ngo ndashima Imana ko Kristo yankijije, hari uburyo nari mbayeho, ariko naje kumenya ko ndi umunyabyaha. Akavuga n'itariki, akavuga n'umunsi, akavuga uko byagenze. Njye ubwenge bwanjye nabuzengurutse mu twanyu, nkumva ubwo buzima ntabwo ngira mu buzima bwanjye. Iyo memories ntayo ngira kuvuga ngo mbabazi nakijwe iki gihe n'iki, byagenze gute kugira ngo nkizwe. Nababwiye ko kugira ngo umuntu akizwe nuko amaze kumenya ko ari umunyabyaha. Kugira ngo njye kwa muganga nuko mbere na mbere mbasha kumenya ko ndwaye. Ntabwo najya kwa muganga ntarwaye, kuko kwa muganga haba indembe, sibyo haba abantu barwaye. Ariko kugira ngo njye mbashe gushaka umuganga, mbashe gushaka umuntu nkiza, nuko nzi ko ndwaye. Rero Kristo yaziye abarwayi, yaziye abapfuye, yaziye indembe, yaziye twebwe twakoze ibyaha. Ikikwereka ko ngenda umunyabyaha, ikikwereka ko nawe uri umunyabyaha, cyangwa se ushobora kuba warakijijwe ariko mbere wari umunyabyaha. Hari ijambo riri muri Mariko ibice 7 mu mirongo ihera, haravuga ngo mu mutima w'umuntu, sibyo? Haleluya. Ibintu biva mu mutima w'umuntu, habamo ubusambanyi, habamo ubuhehesi, habamo ishyari, habamo urwango. Bishatse kuvuga ko impamvu ngewe menya ko ndi umunyabyaha, biratangaje kubona mu rugo dufite akana gato gafite imyaka 2, ariko ajya kubeshya ikinyoma, ukavuga ati umwana ukubeshya yagukuye. Bishatse kuvuga ko kubeshya nta hantu yabyigiye, sinzi uko byagenze, aradutuka, arabeshya, avuga ibintu bitabaho, arivumbura, aragukubita. Nyine wareba ibintu umwana muto akora, ukavuga ati umuntu hari ikibyihishe inyuma. Ariko icyo cyose ni cya cy'inkomoko twavukanye. Rero kugira ngo ubashe kumenya ko uri umunyabyaha, ngo mubabambikije Kristo, nanjye nari ndimo. Sinari mpari icyo gihe, ariko ikinyera ko namubambishije nibyo nkora. Niba Kristo agusabye gusenga, ntabwo dusenga nk'uko bikwiriye, ntabwo dukora iby'Imana ishaka nk'uko bikwiriye. Twisubiye mu buzima bwacu bwa buri munsi, urebye uganiriye n'umutima wawe, ukavuga ati umutima wanjye, hari ijambo riza muri Zaburi 103 baravuga ngo umutima wanjye himbaza mwa bindimo byose, ikindimo cyose gihimbaza izina ry'Imana. Utekereza ngo Mana, nimba waravuze ngo ibindimo byose biguhimbaze, ese koko biraguhimbaza? Umwanya nakamaze ndi kugusenga, nta kindi kintu gisimbuza mu mutima wawe. Ese kuki njye gusenga ngasinzira? Ese kuki njye gusenga nkumva ubunebwe buranyishe? Ese kuki njye gusenga nkumva ntabwo mbishaka, nkumva bimeze gute na gute? N'abandi muri classe, nubwo iyo ndi muri classe njya kuri WhatsApp nkavugisha umuntu wese nshaka, ariko iyo ndi mu rusengero kugira ngo mvugane n'Imana bikaba ikibazo. Icyo cyonyine ni fact igaragaza ko tuvuga ko dukunda Imana mu magambo, ariko mu bikorwa ntabwo tubikora. Tuvuga ko dusenga, ariko ubukristo bwo ku cyumweru n'ukuri ntacyo bumaze, ntacyo buvuze. Ikintu kigaragaza ko umuntu asenga cyangwa se umuntu yakijijwe
ahora anezerewe, ahora yishimye mu mwami Yesu Kristo. Umunezero ugahera ku wa mbere ukageza ku cyumweru, agahora yishimye gusa. Hari ijambo riri muri Zaburi ryashimishije umutima wanjye rivuga ngo iyo nibutse ko ijambo ryawe ryanzuye umutima wanjye uranezerewe. Iyo nibutse ko, ni ukuvuga ngo ibyishimo byacu, umunezero wacu wa Kristo ntabwo uva ko twabonye amafaranga, ntabwo uva ko dufite ababyeyi cyangwa se dufite ikintu cyose kiri tangible kigafatika. Umunezero w'abakristo ugomba kuva cyane cyane mu bidafatika, tukishimira ko Kristo yatuzuye, tukishimira ko mfite ubugingo buhoraho. Hari indirimbo ivuga ngo menye yuko imibabaro yo muri iki gihe idakwiriye no kugira ngo n'ubwiza tuzahishurirwa. Iyo umuntu yakijijwe aba afite ibyishimo undi muntu atagira. Nkuko tujya tubirimba tukavuga ngo amahoro Yesu atanga aduha kugendera mu butsinzi, tukarenga ibibazo tukabibona nk'ibitariho. Amahoro Yesu atanga twaburara, twakwambara ubusa, wumva wishimye mu mutima wawe, akumara inyota y'ibintu wumva ko bitashoboka. Mbere ntarakizwa nagiraga ntabwo ngo ni irari ry'ibintu, nkumva ko umwenda usohotse wese nawambara, kandi koko nabibwira ababyeyi bakanyumva bakabimpa, ariko n'ubundi babimpa nkumva nshaka ibindi, nkumva nifuza ibindi, nkumva nshaka igisuko cyiza, nkumva nshaka umwenda mwiza, nkumva ibigezweho byose ndabyifuza mu buzima bwanjye. Haleluya, Imana itubabarire. Ukumva ko ikintu cyose kigezweho wagishaka. Hari ijambo rijya rinezeza. Hari inkuru y'umusamariyakazi yahoraga ajya kuvoma ashaka amazi yo kunywa. Umunsi umwe agiye ahura na Kristo, ariko naje gusobanukirwa, umwuka w'Imana yasobanuye ko iyo nyota yari afite si inyota y'amazi asanzwe tujya tunywa, ni inyota y'ibyaha. Kuko uwo mugore yari afite abagabo benshi batandukanye, abo bose yaryamanaga ntibamumaraga inyota y'iby'isi yari afite. Yari afite inyota y'iby'isi ku buryo nta wundi muntu wabimumara. Ariko ahuye na Kristo aramubwira ngo amazi ngiye nguha nayo ubugingo, ntuzongera kugira inyota ukundi. Kandi koko yamuhaye, nta nyota yagize, yarahindutse, ahubwo yamusutsemo indi. Yesu Kristo yageze mu buzima bwacu yaduguranira, agakumara inyota y'iby'isi byose ufite, agusukamo inyota yo gukunda iby'Imana. Haleluya. Tujya tubibona mu buzima bwacu. Sinasomaga Bible mu buzima bwanjye, nayisomaga ngiye gusenga ku cyumweru, nkayibika nkongera nkayitora, cyangwa se sinzi ko nayisomaga pe. Cyangwa hari ukuntu hari umushuti wanjye yigeze kumbwira ngo wambwiye ijambo rero gufasha nkaripostinga kuri stati. Nyine numva ndasetse, nyine ahangaho kuki setse, mwese kuki ushaka amagambo y'abandi washatse yawe. Nshatse kuvuga ko nta jambo dufite mu mutima yacu, tuba dushaka gusa kugaragaza ko dusenga ku ma status, tuba dushaka kugaragaza ko dusenga mu nzira abantu batubone ko dusenga. Tugashaka kumera nk'abafarisayo. Abafarisayo bakoraga ibintu byose byujuje amategeko bagaragaza ko basenga, ariko ubuzima bwa Kristo ntabwo bafite mu buzima bwacu. Haleluya. Iyo twemera ko turi abanyantege nke, ubwo buzima bw'ubumana wifuza mu buzima bwawe, nkuko natangiye mbivuga, iyo ubonye urubyiruko rukorera Imana, ariko twitwa ngo dukorera Imana, ariko n'ukuri ntago tuyikorera nk'uko bikwiriye. Ntago turagera kuri extent y'uko Imana ibishaka. Kugira ngo tugere kuri iyo level nuko twemerera Imana ikaza mu buzima bwacu. Ushobora kuba usenga, ugasenga, ukarira, mbese ukabwira Imana ibikuremereye byose, ariko utarabasha gushyikira ubwiza bw'Imana, utarabasha kumva ko wakijwe, utarabasha kumva kuri hafi y'umuntu. Cyangwa se nkuko twese sinzi niba dufite aba best friend, nkuko iyo ufite ikibazo ukabwira inshuti yawe wumva uruhutse, nkuko iyo ufite ikibazo ukabwira ababyeyi bawe wumva uruhutse, niko na Kristo ashaka kukugira inshuti. Hano ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nta kintu twabasha gukora tutagifite, tutamufite. Tuba twumva kenshi twitwa ngo dukorera Imana, nkuko natangiye, sinzi mumbabarire ndi gukoresha ijambo cyane, sinzi ko nizere ko ntawe riri kugusha, sibyo? Tukaririmba, tugasenga, ariko ibyo byose ijambo ry'Imana yavuga ngo ibyo byose iyo tubikoze tutarabasha kwakira Kristo ngo abe center y'ubuzima bwacu, ari we utumotiva, ari we udupushinga gukora icyo kintu. Batekereze mu iki kintu ndi gukora kugira ngo abantu bandebe, ndi gukora kugira ngo Imana ishyirwe hejuru. Muri ibi biri ndi gukora kugira ngo bigende bite. Nkuko yabivuze, dukunda fame, dukunda kwamamara, dukunda ko abantu batubona neza, ariko ntabwo ngo tubiharanira.
si ngombwa yuko tunabiharanira ari uko tugomba gukora icyo Imana ishaka, tugomba kuguma muri Kristo kugira ngo tugumemo nuko tubanza kujyamo first of all, tubashe kwemerera Kristo akaza mu buzima bwacu. Haleluya, haleluya. Kugira ngo wemere ko Kristo aza mu buzima bwacu, Nikodemo ngo yabwiye Kristo ngo ni gute umwana w'umuntu yakongera gusubira mu nda akavuka. Ariko ijambo ry'Imana yatubwira mu Baroma rikavuga ngo niba tuza akanwa kawe Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo ari umwami, ukizeza mu mutima wawe ko Imana yamuzuye, uzakizwa. Ntabwo wavuga ngo ngiye kwa muganga ntarwaye nk'uko nabivuze, bisaba kubanza kwemera ko turi abanyantege nke, nta dushoboye. Ni ukuri tuvuga ko dusenga ariko nta buzima, turi amagufa yume nk'uko Ezekiel abyandika, turumye, turashaka kubaho ubuzima bunezeza Imana. Kugira ngo ngiye mbe umukobwa uhagarara imbere yanyu, kugira ngo ngiye mbe umusore uhagarara imbere y'Imana nkavuga gukora kwayo, nuko mbasha kwemerera Kristo. Ndabasaba urubyiruko ruri aha ngaha, niba wumva ko mu buzima bwawe nta gihe wigeze kwakira Kristo, atari bya bindi bavuga ngo niba dushaka kwakira Kristo tuzi imbere, utarabasha kubyandastandinga mu buzima bwawe, ubasha kumva ko araza gute kandi nzi ko nkijijwe. Hari ukuntu ubwo ati wakijijwe gute, umuntu akavuga ati navukiye mu muryango ukijijwe, mfite mama, mfite papa barakijijwe. Ibyo ntabwo bikugira umukiranutsi, kuko imbere y'Imana ngo irivi ryose rizipfukamira. Ntabwo nzajya mu ijuru ngo mbwe ngo murumuna wanjye nawe naramusengeraga, nawe naramujyanaga gusenga. Hoya, azivugira ibye nanjye nivugira ibyanjye. Kugira ngo wivugire ibyawe ntabwo wavuga ubuhamya, ntabwo wavuga ibintu utabaye, ntabwo wavuga ibintu utakoze. Bisaba ko wemera Kristo akaza mu buzima bwawe. Nimba wumva ko mu buzima bwawe ubwo buhamya bwo kuvuga ngo ngiye nakijijwe kubera ko ababyeyi banjye bakijijwe, buri wese agomba kwigerayo akavuga ngo Mana narakijijwe, nari ndi kubabwira inyota y'ubuzima. Iyo nyota igihe nayimazwe nuko naravuze ngo Mana, mu buzima busanzwe n'ubundi ngaragara nk'umuntu nyine uri weak nyine, sibyo? Ariko naravuze ngo Mana ntacyo nshoboye, mfite byinshi nifuza mu buzima. Hari ukuntu nakundaga kwikompara na bagenzi banjye nkavuga ngo Mana kuki uyu nguyu ameze gutya, kuki ngiye ntameze gutya, kuki ngiye ntameze gutya. Ariko ibyo byose nkimara gukizwa, umunsi nkizwa narize amarira mu buzima bwanjye ntarabaho, navuga ngo Mana kuki. Hari ukuntu bigishaga ijambo buri munsi ku cyumweru, tugira avanayiti kuwa gatanu, tukagira amateraniro ku cyumweru. Buri gihe bakigisha ijambo, iryo jambo rikankora ku mutima, iryo jambo rikankora ku mutima. Bakavuga ngo niba utarakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, niba nta memori ufite mu mutwe wawe kuvuga ngo iki gihe nacyakiriye Kristo, icyo gihe nkakibura, nkumva umutima urandya, nkumva sinjye bari kubwirara, ariko nkati ntabwo ari njye wantu nakijijwe. Nataha nkajya mu mashuka nkarira, nkavuga si kuki ibintu bikomeza kugaruka. Ariko umunsi nemerera Imana ikaza mu buzima bwanjye, umutima wanjye wararuhutse, nagize amahoro, nagize umutuzo. Hari igihe twumva ko dushoboye ikintu, ukumva ko uri mwiza, uri umusore mwiza, uri umukobwa mwiza, urakundwa, uri attractive nk'uko tubivuga, ariko hari level utajya urengaho. Hari aho ugera ukabona mugenzi wawe arakuruta, kandi ugashaka nawe ahantu ukumva ushaka kuhagera. Ikintu cyakugeza cyonyine ni uko wabanza kwemera Kristo. Kristo niwe ntangiriro y'ubuzima bwose. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo imbuto zose cyangwa se ishami ritera imbuto data arikuraho, iryera imbuto aryanganyaho amahage. Ni ukuvuga ngo kwera imbuto kwacu ntabwo ishami rijya rivuga ngo si noneho ngo izi mbuto ngo nzera imbuto zimeze gute. Ntabwo njye nshobora kuvuga ngo Mana gusa noneho ngo ndera imbuto zimeze gute. Ahubwo icyo Imana isaba ni ukuguma, sibyo? Tukumvikana? Haleluya. Ikintu Imana iri kunsaba cyangwa se ikintu Kristo ari kunsaba ni ukuguma, sibyo? Kuguma kuri Kristo. Duhura n'ibigeragezo byinshi mu isi, ntabwo Imana yadupromisinze ko tutahura n'ibigeragezo. Turatsindwa mu maklase, ngewe aho nibyo iyo utsindwa isomo uraryishyura kandi ukarisubiramo, sibyo? Ariko iyo ntabwo mvuze ko nimba naramenye Kristo ntatsindwa, nimba naramenye Kristo mbona ubuzima bwishimye. Hano hanze hari abantu bishimye, hari abantu basohokera ahantu bashaka. Ibyo si byo kuvuga ngo tumenya Kristo, ahubwo iyo umenye Kristo ubuzima bwose ubamo. Paul yaranditse ngo ubukene nzi kubamo, ubukire nzi kuba, ibintu byose ubibamo kandi ukabibamo ufite amahoro. Ibintu byose twifuza mu buzima nk'urubyiruko ntabwo twabasha kubigeraho nk'uko tubyifuza. Ikintu cyadushoboza kubigeraho nk'uko tubyifuza cyangwa se nk'uko Imana ibishaka
ni Kristo wenyine. Haleluya. Mureke twemere tuba amashami mazima, amashami yera imbuto, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga muri Yohana ibice 10 hakavuga ngo Kristo ni umwungeri, natwe turi intama. Twitwa ko turi intama ariko n'ukuri turi ihene pe. Ntabwo turi intama kuko Kristo abishaka. Intama tuzi ko muri experience mfite y'intama nuko ntoya, nuko intama ntabwo ishobora kwibwira ngo ndajya aha hantu ngo ntahe ngo ngende mu rwuri ndishe. Nta bwenge bifitiye ibyo bintu, ahubwo ikintu cyose idependinga kuri shebuja, idependinga ku mwungere, akavuga ati niba umwungere ambwiye ngo tujye aha ngaha ndagenda. Ijambo ry'Imana yambwira ngo umwungere yaje ageze mu marembo intama ziramwumva, ariko ngo iyo haje undi muntu ntabwo zimwumva, ziramuhunga kubera ko iryo jwi ritarimenyereye. Ariko twebwe kubera ko tutazi Imana cyangwa se tutazi ijwi ry'Imana, amajwi yose turayumva. Umuntu wese tugenda aha dukora iki, umuntu akuvugisha isaha yose akubwira ibintu bidafite umumaro kuri telefone, nawe urabizi wisuzumye mu mutima wawe ati si ibintu Imana irabishima. Ikintu cyagushoboza kugera kuri level Imana yishimira nuko wakwakira Kristo mu buzima bwawe. Naje kubabwira inkuru nziza ya Kristo. Kristo arakiza, Kristo atanga amahoro, Kristo atanga umutekano, Kristo atanga byose wifuza mu buzima bwawe. Wumva wishimye kuko nasanze muri kuririmba hano, uraririmba ukumva uri mu kindi kirere abandi bantu batarimo, ukumva urishimye mu mutima wawe ati Imana. Bana barimba indirimbo ukumva ko wowe gusa ntuyumvire mu bigaragara, banga ibintu Kristo yampaye, ibintu Kristo yakoze, ukumva gusa yampaye telefone, yampaye ntago nyine nkiririmba ngo numve nyine ibintu ndi gushima Imana, nyende gushima Imana mu bifatika, kuko bifatika ibyo ni inyongera, kuko yaravuze ngo dushaka ubwami bwayo. Nkumva ko ikintu kinshimisha no ku mutima nuko yazuye ubuzima bwanjye. Haleluya. Niba wumva ko mu buzima bwawe nta memory ufite igihe wakijijwe, igihe wakiraga Kristo, indirimbo ivuga ngo sinzibagirwa umunsi nakizwaga, umunsi yinjira muri Kristo yinjira mu mutima wanjye, ngo narabohowe. Icyo gihe niba utari kucyumva no kuri wisuzume mu mutima wawe, wabazwe uvuge ngo Mana, ntabwo bihagije kuririmba, ntabwo bihagije gusenga, ntabwo nasenga kugira ngo mushyikire ubwiza bwawe Mana, ntabashe kugera muri Kristo. Nk'uko Kristo yavuze ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntabwo twavuga ngo dukunda Imana, ntabwo twavuga ngo tuzajya mu ijuru, ariko inzira tukaba turi imisinga, tukaba turi kuyinyura ku ruhande. Twibwirijwe ibintu byinshi, hari ukuntu batubwira ati mukore imirimo myiza. Njye nkiri umwana barambwiraga ngo ariko ngo ikintu cyatuma ujya mu ijuru ngo Imana ngizabalansinga, ngo irebe ngo ibyiza wakoze ibi wakoze, ngo nisanga ibyiza warakoze ari byinshi ngo uzagiye, nisanga nyine ibintu bipfuye. Ntabwo ibyo bintu ari byo pe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Twaremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Ntabwo imirimo myiza tuyikora kugira ngo duhabwe ijuru, imirimo myiza tuyikora kuko twamenye Imana. Ntabwo imirimo myiza tuyikora kugira ngo twemerwe n'Imana, imirimo myiza tuyikora kuko twamenye Imana. Haleluya. Akantu reka ngasubiremo, ntabwo dukora imirimo myiza kugira ngo twemerwe n'Imana, ahubwo dukora imirimo myiza kuko twamenye Imana. Haleluya. Ntabwo nshobora kuvuga ngo reka njye gusenga kugira ngo Imana yishime. No, njye gusenga kuko Kristo yankijije, kuko nzi impamvu yo gusenga. Ntabwo nsirimba kugira ngo nishimishe Imana. Okay, nabyo Imana yishima kuko iyo ubikoranye umutima wishima, ariko njye mbikora kubera ko njye kubera ko yankijije. Ntabwo ndirimba kugira ngo Imana impe ibintu, ndirimba kubera ko Imana yabimpaye deje. Haleluya. Niba Imana yarampaye Kristo, izahurite kumumpaye n'ibindi byose. Dushime ibi byose yadukoreye. Haleluya. Narondoga ariko mumbabarire, ngeze ku musozo. Imbuto ntabwo tuzera kubw'imbaraga zacu, ntabwo tuzera kubera ko twashyizemo imbaraga nyinshi. Ikintu gituma twera imbuto nuko tuguma kuri Kristo. Wewe gusa ntuvuge ngo uyu munsi hano ndi bukora icyaha, uyu munsi hano simpukana, uyu munsi hano simbeshye. Ntabwo nabishobora. Ahubwo ikintu cyagushoboza uvuge ngo Mana, none uyu munsi ndashaka gusa kugutumbira, ndashaka kukureba gusa, ndashaka gusa nawe. Ntabwo Imana yaduhamagariye
kudakora icyaha, ahubwo yaduhamagariye kwezwa, sibyo? Yaduhamagariye kwezwa, gushaka kwezwa umunsi ku wundi, dushaka kwezwa umunsi ku wundi, ariko uko kudakora ibyaha ntabwo twabishobora tudashinze imizi muri Kristo. Haleluya! Ushinga imizi muri Kristo, uvuge ngo Kristo, nsanze muri ubu buzima bwanjye ntakwemera, nsanze muri ubu buzima bwanjye ibintu nigishijwe byo kuvuga ngo gukora imirimo myiza yonyine. Imirimo myiza iraduherekeza, nk'uko inshuti yanjye ishobora kuza ikansura ikamperekeza. Iyo imperekeje ntabwo ingeza mu rugo, sibyo? Iyo mvuze ngo ndaguherekeje, wenda wansuye nguherekeze, ingeza ku irembo igataha. Niyo mvuze ngo imirimo myiza izamperekeza, ningera ku irembo nk'uko wa mu bwenge yitwa gute, bwenge buke mu gitabo cy'umukristo, yageze ku irembo ngo bamubaza urwandiko, asanga ntarwo afite. Umuntu ashobora kumperekeza ariko yangeza ku irembo agasubirayo. Ningera ku irembo Imana izambaza ngo ni iki kigaragaza ko wakijijwe? Imirimo yawe. Imirimo izaduherekeza, imirimo izatuvugira ku Mana, ariko ntabwo ari izatuma twinjira mu ijuru. Imirimo ni myiza pe, gufasha ni byiza, gukora ibintu byose ni byiza, ariko byose iyo tubikoze turi ku misinga the point, tuba turi Imana ngo igiye ubona nk'ubushwambagara, igiye ubona nk'ibintu bifite ibizinga. Ntabwo amafaranga yacu cyangwa se ibyo dukora bireshya Imana, cyangwa se Imana ntabwo ari byo Imana ishaka. Imana ifite ubutunzi bwinshi kugira ngo itugirire neza, kugira ngo ihaze abakene. Ntabwo ishaka ko abakene gusa ari byo bahaze kugira ngo uzabone ijuru. Ni byiza pe, tubafashe, ariko tubafashe motivation. Ntitube nka babandi bakora ibintu byose kuri Instagram, kuri WhatsApp. Ibyo byose ni ukuri ntacyo bivuze imbere y'Imana tudafite Kristo. Kristo ni utuvugira ku Mana. Imigisha yose dushaka muri Kristo Yesu turayibona. Iyo tutamugira ni ukuri tuzaba turi gukorera ubusa. Haleluya! Imana mu ijuru ibahe umugisha. Nishimiye kubana nawe. Haleluya! Icyo nabifuriza nuko mwamenya Kristo, icyo nabifuriza nuko mwakizwa by'ukuri. Nibwira ko nakijijwe ariko naje gusanga ntakijijwe. Nemera Kristo mu buzima bwanjye arankizwa. Icyo nabifuriza nuko mumenya Kristo. Ndabasaba kubw'imbabazi z'Imana muhaguruke dusenge. If you want to receive Jesus Christ as your Lord and Savior, niba ushaka kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, repeat after me. Usubiremo nyuma yanjye. Lord Jesus, Mwami Yesu, I present you my conscience. Nguhaye ibitekerezo byanjye. I give you my heart. Nguhaye umutima wanjye. Lead me, nyobora, and make me yours. Ugire uwawe Mwami. I am believing in you, Jesus. Ndakwizeye Mwami Yesu. Delete all my sins. Usibe ibyaha byanjye byose. Delete even my name in the book of death. Usibe n'izina ryanjye mu gitabo cy'urupfu. But write my name in the book of life. Ahubwo uryandike mu gitabo cy'ubugingo. We thank you, Lord. Turagushimiye Mwami. Let your spirit lead me. Reka Mwuka Wera anyobore. In mighty name of Jesus. Amen. Amen. Amen.